Ndagerera kandi nkomanze, ntibamfungurira, ndabazi, ariko ntacyo nasangayo ko uyu munsi ngomba gutwika status sha, iraharanirwa ibintu byo. Si icyo ni cyane wabona ari kaburo. Abahungu banjye, noneho dore, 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 dore. Ntacyo bakubwiye ko aya mani. Noneho dore, dore n'iki n'iki, none se? Asundi ubwo nk'ubu uteye turute. Gusa ubwo wowe gutera nurutse wa muhungu. Ase mani, shyiramo metero ariko tubone Ndabyumva. kuvugana. Tugomba no kwirinda corona virus, ariko nyine Ese aya mani. Muri na chat kandi rijyanye nzaga. Uzi ibyana biri chat. Iyi niyo mpamvu nje mvuga ati munize n'agafone, munize agafone ndebe ukuntu hatwika status, dore Kandi- muri iyi minsi abantu baratuje. Gafone kandi. Agafone kawe. Aya mani, corona yateye, nta muntu ugitiza mani. Dore agafone mpagaze muri iyi minsi nishaza rwose, mumfashe abasaza. Ega mani, ubu ngubu natwe si ureba se ukuntu corona yatumye nta duceri tubona? Akangaka niko dusigaye Aya mfashe. duherezaho mani. Mfashe urebe ukuntu wanize amazi. Mani, ahubwo shyiramo metero, uri kumbangamira. Ayo Njye ngira ubwoba, mani, ko izaza no mu mwuka. Ayo murashaka kwikira nabo kanariza petit frère wawe. Ese ni ibiki wowe, ko numva uvuga ngo petit frère, bimeze? Ngaho se mfashe. Ufashe iki se? Ngende Mfashe hasi. urebe ko wa Se bimeze bite? Mfashe telefone uruzi ko naraburijwe kaniza agafone. Avuta nayikora hose, ahubwo banza ushyiremo metero yawe, banza ushyiremo metero utanayikora. Basi isura yimwe. Wese ubu uratwika status, utwika iki? Wazaga uzi iyawe ubundi, ntabwo uzi ko Urayima se? kitari icyawe bitemewe ubu ngubu, ntabwo kigezweho ibyo bantu uzaza. Ntacyo kutubangamira. Ahubwo ubu nagiye bantu. Ariko nyine mfite.